ngo yange iyo ndirimbo ngo igomba ngo kuba mbi ari abanyamakuru menye gufata izina ry'umuntu ukarisenya bro ugasenya project itaranasohoka. Do you really know nyine iyo twese dukina sinabyaye cyari kuba ibyo ngibyo utekereza ko bikugaburira undi muntu yaza akabisenya umunota umwe. Je n'abafana sometimes ndibazaho kabisa murashaka ko bizagenda biti. It's not about ngo coach Gael yashizemo ibiki nibi nimuzajya mubona umuntu uri gusenya umuntu mujye mwibuka ko uwo ngo ari gusenya bro mu gitondo wabyara umwana wakaba umuhanzi cyangwa akaba umunyamakuru sizo. Ariko umenye neza ko umuntu wubatse gusenya senyuka vuba. Ntago ndigera na rimwe mfata energy zanjye ngo zishyire ku muntu ko nanjye iyo mbikora ibyo ngibyo nanjye nari gufungisha abantu. Mfite indirimbo na Diamond na Joe Brown iyo mpagaze imbere y'abantu mba mbahagarariye kandi sinjya mbifata nk'imikino. Nkora indirimbo bakicara bakavuga ngo yange iyo ndirimbo ngo igomba ngo kuba mbi ari abanyamakuru menye. How can you use my name on your platform uri kunsenya ukumva nta kintu nabikoraho kweli? Only being positive niyo cyatumye mbana nyine n'abantu, just being positive. Ariko gufata izina ry'umuntu ukarisenya bro ugasenya project itaranasohoka. Do you really know nyine iyo twese dukina sinabyaye cyari kuba? I'm sure nyine ko n'aba YouTubers n'ibikeneye iki ariko respect umuntu wese wakoze akazi nuko yagakoze kuko nawe akonga kuri gukora ibyo ngibyo utekereza ko bikugaburira undi muntu yaza akabisenya umunota umwe, like destroying someone subwo. Ariko je ntabwo numva n'ukuntu n'abafana sometimes ndibazaho kabisa murashaka ko bizagenda biti. It's not about ngo coach Gael yashizemo ibiki nibi. I've been doing this for a long time, even before coach Gael kwaza. I've been doing this kind of muziki myiza. Ariko ngiye guhera ninjira muri no muziki buriya nabonye nyine hate bidanje. Njya mbona nyine abantu baza barira bavuze induru baraje bansanga hano induru zaravuze. Je numva nababwiza ukuri mwese ko mungana mukamenya ko umuntu usenya umuntu ugasenya umuntu utazi ngufu afite uko zingana utazagerageje kugusenya uko byamera. We are not doing that. Sibyo turi kubaka igihugu gitoya gifite abaturage bakeya, gifite economy ntoya, gifite ibintu byose bitoya kugira ngo tukigire icyadanje. Hanyuma hari umuntu somewhere uri hano kugira ngo asenye umuntu. Nimuzajya mubona umuntu uri gusenya umuntu mujye mwibuka ko uwo ngo ari gusenya bro mu gitondo wabyara umwana wakaba umuhanzi cyangwa akaba umunyamakuru sizo. Ntago ibyo biboro muzabireke rwose ni ibintu bikorwa n'abantu. For me iyo umuntu ari gukora ikintu gakira ntago mubona nk'umuntu wagira ubwenge, bibona nk'ibintu nyine bikozwe n'umuntu utafi. Kandi nk'impamvu tubyihorera, we don't fight back kubera ko you don't deserve my energy. Mfite akazi nkora, mfite ukuntu nkora ibintu byanjye n'ibyo nkeneye gufokasinga. Wowe nufokasinga gusenya, fokasinga rwose kugusenya. Ariko umenye neza ko umuntu wubatse kugusenya senyuka vuba, sibyo? So I've been here for a long time. Ntabwo nagize ibintu biboro mbivugaho nyine cyane, ntabwo nabitinze, sitabivuzeho ibintu birebire. Ariko ntabwo ndigera na rimwe mfata energy zanjye ngo zishyire ku muntu ko nanjye iyo mbikora ibyo ngibyo nanjye nari gufungisha abantu cyangwa se nkamanura abantu cyangwa se nanjye nari guhombya abantu, abana babo ntibabone ibiryo ku isahane. Ariko we don't do that kuko tuzi akamaro. Murashobora muranyumva neza sizo? Ubwo rero icyo nashaka kubabwira nuko nabonaga nyine hano abantu bameze nk'abatekereza gutyo kugira ngo nabo bumve neza
ibintu baba barimo ibyo ari byo. Yesterday wari umunsi wo kwibohora, ndaniyekiza ku bantu baje hano Gisenyi. Ntabwo nabashije guperforminga muri toxic experience, kwari turi ready sana, ariko kubw'impamvu navuga ko ari toxic wabiteye, like something else happened. Rero turacyareba uko bimeze, kubera ko n'ubundi show irakomeza n'uyu munsi. Ni hacu wambaye, turakora imirimo ikomeye. Ntangajwe n'ukuntu nari nazanywe hano no kubabwira ivugabutumwa, none uyu munsi nkaba ndi kubabwira ibintu byanyu. Gusa basa mwige gukundana, mwige gukundana, kubera ko buriya nk'iyo usanze nk'umuntu ahantu yarakoze ibintu byinshi, buriya ashatse kugukoma yagukoma kinini. Iyo usanze umuntu yarivanze n'abantu benshi hano azira yazibye ABCD, ashobora kugukoma kurushaho. Ikintu navugaga haruguru, mureke twige gukundana, tuve mu bintu by'amafuti n'amanyanga n'iki, kubera ko at the end of the day turi kwisenya, kandi niba dushaka kubaka industry bidanje, umuntu ukoze ibintu bikomeye man tumusapotinga. Nabonye umukobwa wagiye muri Guinness de Record man, nta muntu n'umwe wigeze mu mentioning. It happened yesterday. Nta muntu n'umwe wigeze mu mentioning. Guys, turi abanyarwanda. Turi abanyarwanda badatinyuka gusapotinga, ariko batinyuka gusenyana. Hanyuma rero imizigo ukuntu iteye muri iyi minsi, ngiye kwibarekurira umufiririzo, urumva ibintu byose tubishyire ku murongo muzima. Hanyuma I don't fight with anybody. Everyone guys, sinjya nita kuri personal life y'umuntu. Never. Iyo ndi kuganira n'abantu kuri entertainment, mvuga kuri entertainment, sinjya ndenga aho ngaho. Never, sinjya marenga. Aho rero abantu binjira mu bundi buzima bakajya mu bindi n'ibindi. I told you this, kandi njye no kubisubiramo. Umuntu byinjiramo akarengera, there's always amategeko, there's always uko bigenda. Hanyuma niba mubona ndi n'igifuri nyine mfata n'ibikoresho, none se ubundi ndababwiye ko hatazashya. Ubundi se nabarabuye ko nanazigiye ntazijya. Gusa nanone twe kurengera guys, twe kurengera. And abafana, please be careful kuri information babaha. Nimwihutire kujudginga no gukora all those things. You know, I've recorded a lot of songs. Mfite indirimbo na Diamond na Joe Brown. Ariko mfite n'indi ndirimbo na Focalistic na DJ Mafarisa. You're not ready for me. Izo ni project ebyiri numva nasohora vuba nihuse. Hanyuma the rest you will see. Support mwampaye ndayibuka. Iyo mpagaze imbere y'abantu mba mbahagarariye, kandi sinjya mbifata nk'imikino. From day one sinjya mbikinisha. So abantu b'iwacu si mwe nyine bwo kuturwanya, ni mwebwe mukwiye kutwubaka, ni mwe mukwiye kudufasha nyine tugatera imbere, tukabikorera igihugu, tukabikorera mwe. Maze iminsi rero narabihoreyemo gake ntakibarabura, ntakibabwira uko gahunda iteye. Ariko
mba mbatekerezaho ndacyakora nyine imiziki myinshi cyane for you guys. Ikindi buriya ngewe ntabwo ibintu nyine abantu benshi birukankamo banabamo ntabyo mbamo pe, ntabyo mbamo. Ngewe ntabwo ngendana n'ibigezweho, singendana nabyo. Ibigezweho bigendana nanjye. So I'm always ready to reply, ariko iyo bitangiye kuba birebire no kuba ibintu bijya mu ababyumva murabyumva neza ibyo ari byo. Iyo bitangiye kujya aho ngaho mvamo. Bruce Melody ni umunyarwanda w'abanyarwanda, dufatikanye nyine dusunike ibintu biboro tugende. Ntabwo nigeze mbona abanyarwanda iyanjye nayatanga gutyo ibintu bikagenderaho, kandi nyine n'inyarekura muzabibona. Amakolabo yose birana n'imaze iminsi nkora na amaji yanjye twihurizaga tugahuza muri studio tugakora akazi bikarangira. Kandi ntabwo ari ibitangaza sana nyine, burangiye ntabwo ibiceri byanjye bijya bigenda mu bintu by'imikino muzabireba muzabibona. Ntacyo azagutwara ngukunda, Satani yaratsinzwe kuko akantu yamara ko gukiranuka twese kaba katureba. Imana buriya ntimwe ifege, Imana ntimwe itababasa, Imana nticoma, Imana ntijigifuri, Imana ntiyibagirwa. Mujye mubicunga fresh. Hanyuma muza akantu navumbuye uyu munsi, aba millennium mutandukanye n'aba Gen Z. Buriya umuntu turi muri generation imwe, like abantu bavutse mu minsi itambutse, hari ibintu mutatwigiraho. Ibintu byo kuvuga ngo basa ngo jewe ngo depression sha depression ntiyaba Gen z'abasa. Muzi ngo bivuga ngo sisi wenyewe twebwe depression no, urumva. Ntabwo wambwira ngo iwanyu bagwanishije kujya kuvoma, iwanyu bagwanishije kurara utariye, iwanyu gaho ni iwanyu. Turi kuvuga ahantu uvuka wowe, turi kuvuga ibintu wabayemo, sibyo? Wabayeho mu buzima akantu ko kugenda. Ibaze ko twabayeho nta kwanza wabayeho udascrollinga ukiri utumari wowe wakinnye kibariko, urumva uraho ngaho. Warangiza nawe ukatubwira ngo depression, ndakureba nkaseka. Depression yemerwe kurwarwa n'abagenzi nyine nyuma ho gato. Umukobwa wakoresheje intobo, urumva. N'umuhungu wakinnye umutanga, urumva.